Ukimara kubona ko ekipe ya APR bayihaje igikombe cya shampiyona mu ijoro ryakeye ni ibintu wakiriye gute ni ibintu wafashe gute nabyishimiye ariko si cyane kuko numvaga twebwe nk'abakinnyi muri rusange ndizera ko na coach ariko yabyumvaga twumvaga tuzakomeza shampiyona tukaba twasoza shampiyona dutsinze amakipe yose kuko gusoza shampiyona utsinze amakipe yose ni ibintu bidapfa kubaho mu buzima urukumva ni imbaraga nyinshi kugira ngo uzakure umuntu uzicaze umuntu mbega wageze kuri forme neza araza nyine ariko yaraje sinakwirara nanjye nkazankora cyane ariko bigira gutyo nyine nkaza nyine amace zose icyo kintu rero wavugaga cy'amarozi navuga ko umwe muri mwe yaruze undi ibyo bintu sinzi uko bibaho kuko ikintu cy'amarozi burya ari ibyo ngibyo abantu bazaza biyicarira iwabo bakaruga gusa noneho ntagira imyitozo bakora bakaza gukina iryo joro ntabwo umuntu yaryamye nararyamye noneho bigera nijoro nkibase match ejo tuzakina Rayon Sports dutsinze noneho byagenda ute ndara ntasinziriye ko ndara na mu cyumba kigeranye na sefu ndagenda mbaza sefu ira match ubahane mu gitondo tujya kunywa icyayi match urayibona ute ambya sinasinziriye njya kuri Thierry ngo sinasinziriye ukumva njya kuri Jabir arambira ya mace ni hatari ntabwo byoroshye ntabwo nasinziriye narayintekereza ukuntu ibintu bimeze ndavuga dutsinze kuko mace hari igihe ikipe muhura ikagutsindikana kurusha ndavuga idutsinze twabigenze ute nyine ukumva twese ntitwasinziriye nanzi ko ari ngiye gusa utasinzira ariko n'abandi bagenzi banjye nabajije numva ntibasinziriye Amahoro y'Imana ku bakunzi bacu mwese twari tumaranye igihe tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye uyu munsi rero tukaba nanone tugarutse mu makuru ya siporo nk'ibisanzwe twari tumaze iminsi tugenda tubabwira ibigiye bigezweho muri siporo yacu muri siporo nyarwanda ariko uyu munsi hari benshi mwari byumwifuje ko twazabaganiriza umwe mu bakinnyi ba APR umwe mu bakinnyi ba APR mwifuzaga nta wundi mugiye kumubona ni Ombolenga Fitina kuko mwese muramuzi nta mpamvu yo kugira ngo nze kubica ku ruhande kuko hari byinshi mwifuza kumenyana nawe ni umwe mu bantu navuga ngo kuri televiziyo cyangwa kuri video cyangwa ku mashusho atajya akunda kugaragara ariko uyu munsi twagerageje tujya kumuba higira kubera urukundo tubakunda uyu munsi rero ajya kutubwira byinshi ku buzima bwe ajya kutubwira byinshi kubimuvugwaho muri ekipe ya Tupisa Mazembe ajya kutubwira byinshi kuri ekipe ya Peri yarayitwaye igikombe ndagira ngo aka kanya rero muhikaze murakoze cyane umeze neza umeze neza ndashima Imana karantene cyangwa lockdown wowe ntago yaguhungabanyije birumvikana ntago byabura kimwe n'abanyarwanda bose muri rusange n'isi yose urukumva twese byatugezeho ikibazo gikomeye uyu munsi rero ndagira ngo duhere ku buzima bwawe bwo hasi kuko navuga ngo hari igihe ujya gukoresha umuntu interview cyangwa ujya kuganira n'umuntu ugasanga ibintu byinshi yagiye abivuga ariko nkawe uri umwe mu bantu bazwi muri kino gihugu ariko batajya bagaragara cyane mu itangazamakuru ndagira ngo Ombolenga Fitina utubwire Ombolenga Fitina yavukiye he Ombolenga Fitina yakuriye he yaje kujya mu mupira gute kugeza avuye muri ekipe ya Kivu Sport yinjiye muri ekipe ya APR birumvikana n'urugendo rurerure navukiye ahantu bita Ibutare ihuye kurya munane ndumva naraje I Kigali mfite nk'imyaka nk'itanu gutyo nibwo naje I Kigali kuva icyo gihe rero ndacyaba I Kigali natangiye gukina twakinaga bisanzwe byene byo mu muhanda by'abana imyaka irindwi umunani gutyo icyenda icumi ndumva nageze nk'imyaka icumi nibwo nahise njya mu Academy ka Kivu Sport nkajyamo batangira cumi n'ibiri tuyivamo tujya mu batarengeje cumi n'itatu tuyivamo tujya mu batarengeje cumi n'itanu bo nyivuyemo batangije cumi n'itanu nibwo nahitaga njya muri Under 17 nibwo nahitaga nsinya muri Kiyovu nkuru urugendo rutangira gutyo Kiyovu nayo imazemo imyaka ijya kugera muri ine gutyo cya itatu n'igice nibwo navaga muri Kiyovu nkajya muri Slovakia nkamara umwaka umwe nkahita mpava nkagaruka I Kigali muri vakanse nibwo nahitaga njya muri Espagne muri Yucam do Murcia
muri teste mva muri teste itanza muri appel 2018 kugizana n'ubu ngo ndacyari muri appel ya tubwira urugendo rwawe guturuka mu buto bwawe kugeza mu aho ugejeje ahangaha ya tutarava ku bijyanye no kwinjira mu rugendo rwa rwo kuva muri Kiyovu Sport ugera muri appel hari byaje bivuga ko ndetse na nubu ngo bikivugwa ku bijyanye na bakedi bari gusinya aba kuhera kuri basuba buduru muri za 2 na kangahe kuva muri Kiyovu Sport ukinjira muri equipe ya APR ni ibintu byaje gute ko binavuga ko winjiyemo gifite amasezerano y'umwaka umwe muri ya Kiyovu Sport nibyo koko ninjiyemo nyifite amasezerano y'umwaka umwe ariko muri uko kwinjira mu habaye ubwumvikane bw'amakipe yombi ari APR ari na Kiyovu buriya nagiye gusinya muri APR ari uko Kiyovu nzi neza ko banyemereye kuba nasinya muri APR kuko nzi ko bari bumvikanye ni icyo kibazo nta kindi kibazo kiba gihari kuko umukinnyi ava muri Kiyovu ajya muri APR agifite amasezerano ariko bikorwa hagati bumvikanye ekipe ebyiri zo zumvikanye yo zemeranyijwe ikintu kimwe umukinnyi aragenda nta kibazo umurenga fitina usibye wowe mu muryango wanyu twaje tubona ba Bobo Somana ba Yamin Salum muri abo bahungu bandi harundi waba warigeze gukina umupira na Yunus ubwo bivuze ngo hari abandi bahungu nka babiri bahari harundi waba ukina umupira tutazi harundi waba ukinnye cyangwa nk'uwanyuma nawe aracyafite izo nzozi ubanza w'imfura niwe wakinnye umupira navuga ko rewa tubanjije ko ntago yigeze agera kure kuko yarawukinnye bigeze haravunika ariko hari kera njye nari naramenya n'ubwenge avunitse ahita abireka ariko njye numva tubwira ngo yakinanaga na Mimecite niwe batakanaga kuri ataka ari Butare ubwo rero avunitse ahita abireka kuko njye simuza akina umupira ariko ko nari nkiri umwana muto cyane mu buto bwawe twese tuba dufite inzozi zigiye zitandukanye nawe wumvaga koko uzakina umupira w'amaguru cyangwa wakuze wumva ko hari izindi ushaka kwibera umwarimu umuganga umushoferi umupilote inzozi zawe mu buto bwawe zarize byo gukina umupira byo naba nkubeshya kuko nawe nubwo nabitekerezaga mu buzima bwanjye ahubwo numvaga nge nzo yibera umusirikare izo nzozi nari mfite waje kuyoboka umupira w'amaguru bigenze gute mu buhe buryo kuyoboka kujya muyoboke byari ibintu bisekeje ko twajya kwikina ku mena nyine bisanzwe twari abana benshi bayamini ba Savio nyine n'abandi bana bo ku mena benshi tukajya kwikina bisanzwe kiyoviranyije tiza kiyoviranyije imyitozo cyangwa ara jeunesse twikirira nyine ku ruhande none umunsi umwe ndabyibuka Batista kocha Batista ni nawe wanzamuye arampamagara hari ekipe bitaga Dream Team arambwira ngo nze nyine tugena nibere no mu rugo mpita mfata inkweto ndazamuka ndakina ndumva twarakinnye na Vizi icyo gihe Vizi yari ya Nyamirambo guhera icyo gihe nibwo natangiye kumva ko bya bintu birashoboka nshobora gukina watangiye ukina n'ubundi uri umudefenseri kuri kabiri cyangwa hari indi myanya wakinaga natangiye nkina ndi umudefenseri kuri kabiri nkijya muri Mwedo de Seta mu Mwedo de Seta tuzwaga na Koca Kanamugire aravuga wowe ntabwo wakina kuri kabiri ufite taye nziza ugomba kujya muri axe ndahajya niho nakinnye noneho nyuma ngaruka muri Kiyovu nabo bakomeza kunyinisha muri axe ariko nyuma ndababwira umwanya wanjye axe ntabwo nyiyumvamo ndashaka ku ruhande rw'iburyo rwanjye nirwo numva niyumvaho nibwo bahitaga bangara ku ruhande rw'iburyo nkahita ntangira kubakina gutyo muri Kiyovu Sport abenshi bahitaga nkaho ari mu rugo iwanyu kubitewe n'uburyo uri umwana ubwo wakuze uzi kumumena n'ubwo wavukiye Butare uraza no kutubwira ya tatu yisumbuye y'Ubutare niba wowe utarayavukanye amashuri atatu wajya watubwira ariko se kuva muri Kiyovu Sport ukerekeza muri ekipe ya APR ni ibintu byaje gute ni ibintu byabanje wabanje gutekerezaho tuvuga ati mvuye muri ekipe y'iwacu mvuye muri ekipe navuga ngo nayita nk'iy'umuryango ninjiye muri ekipe noneho yo mu mujyi muri Kigali cyangwa ekipe navuga ngo ifite ibintu byose bitewe n'uburyo Kiyovu Sport hari ibyo wenda mutaboneraga kugira ariko mukabibona nibyo kuko Kiyovu Sport navuga ko hari ikipe yo mu rugo kuko guhera mfite imyaka 10 9 10
kuzamura ngize imyaka hafi 19 urukumva ni igihe kinini cyane uri mu academy ukajya mu kipe nkuru n'indi kipe nari narigeze nyuramo kugira ngo ntekereze kujya muri APR ntago ari ibintu byamfashe igihe kirekire cyangwa kubitekerezaho cyane ndibuka icyo gihe nari mvuye muri test muri Espagne ngeze mu Bubiligi nibwo papi Sibomana Patrick kwaravuganye ambwira we kwa ikujya Belarus naye mubwira ko ndi gutaha nzi Kigali turaganira ko APR na bintu byinshi nari nyizi uko niberaga muri Kiyovu kivunyivuyemo njya muri Slovakia turaganira nganira na papi nyine turaganira numva ibigana ariko nganiriza APR numva APR ni ikipe nziza muri make hari nibyo nagendaga ngana na Iranzi kubera twabanaga muri Slovakia numva nyine APR ni ikipe nziza ndavuga ku mutima ndavuga APR ifite ingamba nziza kandi ni ikipe ikomeye ngiye mu Rwanda twumvikanye nshobora kuhita nyijyamo nta kandi kintu Sibomana Abumba mukuru wawe ibintu yigeza kubwira ku munsi wa mbere ukerekereza muri equipe ya APR wabidusangiza ubutumwa se abayovu cyangwa abantu ba hafi muri Kiyovu Sport baba barakuganirijeho mbere yo kujya muri equipe ya APR uvuye muri Espagne muri test byari bi mere ku cyabuba Abumba nyine ko nagiye muri APR urukumva maze kugira akantu gatomenya na bintu byinshi twaganiriye cyane cyambyiye nkigira mu Rwanda arambiye gahunda ni ya yindi nkuko usanzwe gukora nkuko usanzwe ushiramo imbaraga komeza ushiremo imbaraga kuko bizakugora cyane yarambiye bizangora cyane ni ntashiramo imbaraga kuko ahantu nari mvuye muri Espagne uko baba bakora siko hano mu Rwanda baba bakora bitandukanye cyane yarambwiye nudashiramo imbaraga ushobora gusanga uri hasi cyangwa uri hejuru ibyiza arambwiye ibyiza niyo waba uri hejuru ugume hejuru naraje rero gutyo nshiramo imbaraga Imana iramfasha bikomeza kugenda neza muri Kiyovu rero nta kintu mvuga ngo banshinja na kimwe abo twaganiraga bose baga babyishimiye ko kubona umwana wa Reza agifite imyaka 19 akazamuka agatera imbere ni ibintu bo bibashimisha ubwabo bavuga komereza aho twe waradukiniye ibyo wakoze nibyo warushoboye komeza utere intambwe ujye imbere nta kibazo hari ibindi bibazo nyifite hano umburenga reka tugaruke muri equipe ya PRFC ukigeramo byagiye bivugwa cyane ko wowe na Rusheshe Ngoga Michel ariko urabanza unatubwire se ubundi icyo kintu cyumva ute ikintu cyo gukoresha uburozi muri mu bakinnyi bo cyumva ute mbere na mbere ubundi bibaho urabyemera ujya wumva babivuga kuri kwawe nyigeramo byo birumvikana hasanze Rusheshe Ngoga Michel niwe nakinagara yimazemo igihe gerageza ko ndabizi naje ntari ku rwego rwiza nuva Rusheshe Ngoga Michel naje ari muri Singida ahubwo nyuma yaho gato nibwo yaje ari kumva njyewe naje nsa nkaho ndi hasi ho gatoya kubera condition nabaga mvuyemo ariko uko match zigenda ngenda nzamuka nako mbere yaho yuko nza bazanye wa Denis undi wavuye Bugande niwe wakinnye nayo yari umuhanga arakina nanjye nje mbonye ibyangombwa mangwende yari yaravunitse Denis ahita ajya kuri gatatu njya kuri kabiri ariko nari ndi hasi ho gato ku match zigenda ngenda nzamuka nyina wa Michel araza nyuma ubwo tubaye batatu ku mwanya umwe araza naho araza ariko kuba yaraje byanyongereye imbaraga cyane kuko navuga Michel araje tujya duhura Amavubi rimwe nkakina ijinda agakina urukumva nyine iki gihe naherukaga ntago byari bimeze neza nta muntu avuga ngo yakina match zose ijana ku ijana araza ndavuga ubwaje Michel turi batatu ku mwanya urukundo se umukinnyi mubi Michel ni umukinnyi ufite experience amaze gukina match nyinshi ndavuga nanjye hano sasa ngomba gukora cyane nimba bakora kabiri njye nkakora kane bo araza nyine ariko nawe yaje atari hejuru cyane ko yaravuye iriya ko akenshi iyo hinduye igihugu
akenshi ari gusanga uri hejuru cyangwa uri hasi nuko nanjye naje ndi hasi nanjye iyo masanga iyo nsanga amangwe datarafunitse byari kugorana cyane kujya mfatisha umwanya nawe yaje sanga ari hasi nano aje sanga ari hasi asanga nje neno nasubiye kuri retime ndi hejuru uri kumva ni imbaraga nyinshi kugira ngo uzakure umuntu uzicaza umuntu yage mbega wageze kuri forme neza araza nyine ariko yaraje sinakwirara ntanye nkazankora cyane ariko bigira gutyo nyine azanye na match zose icyo kintu rero wavugaga cyamaruzi navuga ko umwe muri mwe yaruzundi ibyo bintu sinzi uko bibaho kuko ikintu cy'amaruzi burya ari ibyo ngibyo abantu bazaza bicarira iwabo bakaruga gusa noneho ntagira imyitozo bakora bakaza gukina ariko uko byumva nanjye niko mbyumva hano hanze bavuga komisheri sinzi nta kibazo n'ikimwe tugiye tugirana muri equipe misheri twahere muri competition kuva kera kera 2015 nkizamuka amavuye makuru kumva twari turi kumwe ahantu hose twari turi kumwe nyine ariko abantu rimwe na rimwe nkakina irinda gakina ariko njyewe nyine niyo nicaraga kuri bench atake niyo nicara kuri bench cyaba kansiga bakajya nkwanze bakanwara muri 18 nta kibazo numvaga mfite ko nyine yarandushaga experience ndushaka gukina nkanjye avuga reka nkore cyane ndebe ko nzangenda nka umusimbura we ntago nabaraga gukina nabaraga ko ngenza umusimbura we nkaza nicara kuri bench nkajyamo avunitse cyangwa yarushye n'urugero minota 80 gutyo nkaba nakinye 10 nakumva ariko abenshi ngenda numva bavuga ngo ye uburozi nta kintu bwakumarira iyo ikintu cyose kitarimo imana nta kintu cyapfa kumarira kuko tuba twarazamutse kenshi ubwo burozi ntabwo baho rakoshe kujya zamuke kugira ngo umpamagarwe mu mafuye makuru cyangwa undi ariwe wese ntabwo aba yarabikoresheje urikumva rero yitangiye kujya muri iyo myumvire kariyeri yawe bitangiye gupfa ahubwo icyambere navuga ni ugukora cyane kuko iyo ukoze cyane iyo witoje cyane gukina birakorohera na wa wundi mukina ku mwanya umwe iyo ava mu myitozo akagenda akaryama uwo kava mu myitozo ukaruhuka isaha imwe ugasubira gukora waryamye ntabwo muzangana uzamusiga kure rero hari igihe abantu bahita bavuga ngo umwe gutya na gutya ugasanga nyine ni ibintu biba akenshi muri Afurika nyine ni ibintu bihari cyane we ibintu by'uburozi nta n'ubigeza kubwira ngo mumburenga tubigenze gutya uraza kubona umwanya tubwiza ukuri wenda ntiwabikoresheje ariko si iyo nama ntago nta muntu ubigeza kugira iyo nama kubwira ati wabigenze gutyo tukajya kuri muganga nk'uko babiyita mu biyita bakinnyi akenshi nge ntago njya nkunda kuganira n'abantu basanzwe kenshi ni gake cyane kumva ako nyine bigenda byumvikana hirya no hino abantu babivuga gutyo no gutyo nako nta muntu twigeze duhura ngabe yambwira ngo gukora ibi na bino kuko kenshi nta muntu tujya dupfa kuganira cyane ngo duze ikiganiro ijana ku ijana rero mburenga fitina mbere yuko tugenda tunagana ku musozo w'ikiganiro twagiranye uyu munsi hari ibintu byinshi by'amatsiko umuntu aba nanone yifuje kugenda amenya kuri wowe nka mburenga imikino yaba umukino wabara kubabaje kurenza iyindi yose n'umukino wabara gushimishije kurenza iyindi yose yari niyi umukino waba warambabaje ni igihe ejo bundi 2018 twari turi muri Maroc turi gukina cyane twasabwaga kunganya gusa tukaza tujya muri 1/4 none Libya idusinda igitego kimwe ku munota wa nyuma mbega ntacyo twahindura twashize twaje muri centre umupira uhiturangira nico kintu nyiga kuko bongeje iminota igera nko muri itarenze 5 dukinye nk'itatu cyangwa ine turavuga match hano tugiye muri 1/4 twatangiye kugira icyizere bagira gutya baradutsinze igitego ku munota wa nyuma icyo gihe twarababaye twese abantu no muri restaurant nta muntu wavuganaga n'undi ko twari twizeye ko tuvuga tugiye muri 1/4 dukoresha imbaraga yenda tugarukiye muri 1/2 niba byanze ariho tuzagarukira tuba dutsinzwe gutyo rero tuviramo mu matsinda nicyo kintu cyambabaje cyane
Match yanshimishije navuga ko ari match twakinnye na Rayon Sports ejo bundi ko niyo match mbega abakinnyi bose bapeli bari bashyashya bari bashyashya benshi baravuye muri Rayon Sports n'abandi baravuye muri APR bajya muri Rayon Sports ira match twagiye kwikina twe tuvuga abavuye muri APR bajya muri Rayon Sports baravuga ngo ni match tugomba kubereka ko natwikanye dushoboye nabavuye muri Rayon Sports baza muri APR bakavuga ngo iyi match Rayon Sports dutsinze ntago twabakira nyine bavuga ko nubundi babahaye bakinnyi ba fake mbega urukumva impande zombi zari impande zishizemo imbaraga cyane tukicara ariko iryo joro ntago umuntu yaryamye nararyamye noneho bigira ninjoro nkibase match ejo tuzakina Rayon Sports dutsinze noneho byagenda ute ayo nago nabitekereza nago nabyitayeho cyane ahubwo nibazaga idutsinze nibyo navuze na nubwo nabyibukaga navuga byagenda ute ndara ntasinziriye ko ndara na mu cyumba kigeranye na Sefu nagenda mbaza Sefu ira match bahane mu gitondo tujya kunywa cyaye match urayibona ute ambya sinasinziriye njya kuri Tsieri ngo sinasinziriye ukumva njya kuri Jabir arambira ya match ni hatari nago byoroshye ndago nasinziriye naraye ntekereza ikintu ibintu bimeze ndavuga dutsinze kuko match hari igihe ikipe muhure kagutsindikana kurusha ndavuga idutsinze twabigenze ute nyine ukumva twese ntitwasinziriye nanzi ko ari ngiye gusutasinzira ariko nabandi bagenzi banye nabaje ndumva ntibasinziriye bavereka dushiremo imbaraga ikiba cyose ariko umuntu niba nadutsinda badutsinda bavuga ngo nta kumutagize twagiye mu kibuga tuvuga ngo uko byagenda kose ntago dushaka igitego kinjira mu poto ryacu ibindi bize nyuma twagiye tuvuga n'umutoza nyine ko niyo nuzambere yarakinye niyo derby yambere yarakinye urukumva nawe nyine ntago yarazi uko gahunda zose ziba zimeze ariko nkatwe twebwe tubamenyereye mu Rwanda APR Rayon Sports tuzi ikisobanuye match yayo niyo mpamvu abantu bose twari twataye imitwe ariko iyo match yaranshimishije cyane kuba twarayitsinze yaranshimishije pe byiringiro rage ku mupira wari umuhaye niba nibeshye ucenze abantu babiri harimo na kapitene akikubita hasi yagiye guserebura tubona uri kugenda umanura umupira na mabwiriza mwari mwahawe yayarengaho ni wowe wumva gutashaka ko ahabwa ikarita y'umuhondo ni biki watekereje kugira ngo ugende urwane nawe umanura umupira ariko bikarangira wambaye iriya match akenshi dukunda guhabwa rouge kuri match ya Rayon Sports rero atsinze igitego ashaka gukuramo umupira mpita nibuka hari igihe Muhadjili yahawe rouge urukumva na Mirafera yihawe yagiye gukuramo umupira mpita nibuka ko iminota igihari myinshi nibwo nagendaga nshaka kumanura umupira ariko nyine biranga awukuramo ariko nyine yagiye kuwukuramo mpita ntekereza cya kintu cy'uko akenshi dukunda guhabwa rouge hari igihe nk'umukinnyi atsinda igitego agakuramo umupira agahabwa jaune yakora nk'irindi kosa bakahita bamuha indi jaune rouge nibwo nahitaga mbyibuka ndavuga arawukuramo tubyanze bikunze kuko nari nabonye agapira mbere yari yambaye mbere ya match ijya gutangira nari nabonye agapira yambaye ndavuga n'umuntu ashobora kuza gukuramo umupira kandi guhabwa jaune match mbega igitangira ni ikibazo navuga isaha n'isaha ndakomeza mucunge nanagitsinda ndebe iyo bumva yagitsinze rero mpita nibukanga nshaka kugira iki kumanura umupira kugira atawukuramo ariko biranga nyine awukuramo abantu bo hanze y'ikibuga ndavuga abafana ndetse n'abandi bose bo muri famiye wenda baba baraje kurora uwo mupira bakubwiye ayahe magambo nyuma y'uriya mukino ayira match hari hajeho muri famiye hari hajeho mama hajeho mushiki wanjye mbega hari hajemo abantu benshi bo muri famiye yari yajera ndumva atari yaje ariko we nyine we ntabwo tuba turi ku ruhande rumwe ko umukunzi wa fana re afana Rayon Sports niyo afana ariko iriya match nyine abantu benshi
bambwiye ko nitwaye neza bambwiye ko nitwaye neza naba nyine urumva umucecuru ntagabaze ibintu by'umupira cyane ntago mbega areba ufite umupira kare wacenze ngo uriya muntu akinye neza nyine nta kindi kinabaze arambwira wakinye neza ndavuga abantu bose ariko yo ntambwira ko nakinye neza ndavuga nyine ndishima ko ni match nyine nayo nayitwayemo neza ntago byari nabi nayitwayemo neza nyine abantu bose bumvaga bagenda bamferesta ari kugenda tubwira ku bijyanye n'ira match je ubwo niho ndi kwibanda cyane kubera ko ira match nimwe muri match yabanje kuvugishwaho byinshi amagambo menshi urabyumva nyine niba hari abakinnyi bo muri APR birukanye bakajya muri Rayon Sports barenga batanu niba hari abakinnyi bo muri Rayon bavuye muri Rayon batanu nabo bakajya muri equipe ya APR urumva ko rwari urugamba bose bashakaga kugira ngo bemezanye niko nabyita ese umborenga rirajuru ryo muri lokale nubwo umbwiye kutaryama naye he magambo bababwiye haba abayobozi urumva bari batakaje amafaranga menshi bagura abakinnyi bakomeye kugira ngo mujye ku ruhando mutsinde ama equipe abatoza banyu na ni zi strategie noneho binongeraho nabyita ngo ni mind game yabaye hasohoka list ya 18 hatariho mangwerera manzitsire niba iki mwari mwabwiwe muri lokale niba iki mwifashishije cyane nibyo koko abayobozi urabizi kuri match ya Rayon Sports haba ku ruhande rwa APR cyangwa Rayon Sports ndabizi n'abayobozi ntago babicaye bakora buri kimwe cyose cyatuma abakinnyi cyangwa ikipe yabo yitwara neza abayobozi nyine ni ibisanzwe baratubwiye APR uko muyizi APR sobanura insinzi rero ni uguhora utsinda amakipe yose tubwe iyi match ya Rayon Sports ni match niyo ya mbere twavuga ihuza abantu benshi mu gihugu ni match mugomba gutsinda na bintu byinshi batubwiye ko baratubwiye dufite abakinnyi bavuye muri Rayon Sports twaguze abakinnyi beza bari muri Rayon Sports ndumva batubwiye ngo barumva ko nta kintu cyatuma dutsindwa ira match ako mu joro bazaga baje ubona bafite icyizere ko tukavuga icyizere match taratangira ariko gikuraye ariko sinavuga ngo ndabarenganya kuko bari bizeye ubushobozi bw'abakinnyi baguze baratubwiye ibintu byinshi baratubwira ni ukwitwara neza nk'uko bisanzwe baratuganaza n'ibindi bisanzwe byo mu buzima busanzwe birangira gutyo nyine urumva byinshi ajya bitubwira ariko se tuturava aho ngaho kuri prime babahaye kuri iyo match nta yandi mafaranga nk'umuntu ku giti cy'utaturi ntubu dutangarize cyangwa undi muyobozi ku giti cye yaba yaraguhaye nk'akantu k'ishimwe bitewe n'ibintu wakoze mu kibuga hoya APR akenshi iyo kuko akenshi APR ni umuryango nimba ari umuntu wangeneye ikintu twese turakigabana ntabwo bashobora kukimpa ngo kuko natsinze igitego cyangwa kuko nakinnye neza niyo cyaba ari iki ariko iyo cyo gice tugomba kugisangira twese kuko twese tuba twakoze icyo gihe rero nta muntu wigeze umpamagara ambwira ngo bimeze gutya na gutya kuko niyo biza kubaho byari kuba ariko abakinnyi bose bari kubibona uko niyo biza kuba bikenewe ariko kugenda nkavuga bimeze gutya na gutya dore ni uku nguku nabibonye twese twarakoze twaravunitse tugomba kubigabana kuri biriya rero wavugaga ngo byamanze n'amango ndi batari bari muri liste akenshi twe turi gutegura match nk'abakinnyi akenshi ibintu biri hanze ntabwo tujya tubigira iki tubikurikirana cyane byaravuzwe ngo Thierry na Mangwende ntabwo bari muri 18 kuko bari bamaze imikino myinshi batagira iki badakina ni Mangwende yari wabonye ko kuri Heroes yagiyemo asimbuye buriya nibwo yari ari kuva mu mvune Thierry nawe yaramaze iminsi afite ndibaza Thierry nawe yaramaze iminsi yaravunitse ndakeka kuko yaramaze ni nka match nk'ebyiri cyangwa eshatu adakina nawe rero umutoza sinavuga ngo iyo liste narayibonye liste ntabwo nigeze nyibona ariko nyine kuko bivugwa numva ko iyo liste yarasohotse rekumva ako mu gusohoka wasanga umutoza arayisohoye ariko yabipanze
ariko nyuma yazayenda kuganiriza Siri na mangwe ndakambwira ko bari tayari ko sinabimenye aho ngaho transit Siri mangwe nde na Jaber sorry Safe Bukuru Christophe na Mutsinzi Ange ubwo bakinjira muri equipe ya PRFC bavuye muri sport nabakinyi kubgawe wakiriye ute wabyakiriye ute ahana byakiriye neza cyane ndabyishimira ahana bakinyi beza koko ako nyine bakiza nyine twaraganiraga nambire se bimeze gute na gutya gute akankababwira ni gutya na gutya ibintu bimeze nyine tsiri nyine akenshi nawe twakunda kuvugana ni waza akambwira akambaza nyine nk'ikintu adasobanukiye ko nje narimazemo iminsi muri aperi namusobanurira nawe akagenda ugasobanura Sefu na Jabiru na Ange na Bukuru ese kuza kwa Manzi Tsira gahita afata Brassari ari umukinnyi uvuye muri equipe nka Mukeba wenda byarashize ariko wenda byaba byarije nta kantu nkamwe nk'abakinnyi yasanzemo mwagize ko kumva baradusuzuguje bigenze gutya wenda nubwo mwaje kugenda mumenyerana mukabona kabikwiye wenda sinze ariko ako kantu ntikigeze kabaho ako kantu ntago kabura nyine ntago twatekerezaga ko yahita aba kapiteni ako nyine biterwa umukinnyi abafite byumvikanye n'abayobozi ariko twe twari tuzi ko nko kugiti cyanjye ndabona ari niyo nzima niyo twararanaga twari turi kumwe tuvuga Butera niwe ugiye kuba kapiteni niko nyine niko twari tubizi twebwe twari tuzi ko Butera ari we ugiye kuba kapiteni kuko twaravuga Migaragiye niwe wari kapiteni Bayinanze baragiye ba Misheri baragiye Eriva aragiye Amurani avuga Butera niwe umaze igihe muri aperi yenda na ba Mangwende umwaza ba kapiteni undi yungirize nyine urukumva buri wese byaramutunguye ariko nyine ntago ari ibintu byo kuhita biragutungura ku kanya ariko bikahita birangira ko ubutazi neza uwo bazayiha twe twavugaga yenda bazayiha Butera cyangwa Mangwende ariko Tsiri nk'umuntu uje mu kipe bwa mbere ari mushya ntago twabikekaga nyine byaradutunguye seko akenshi iyo muri nko kwitoza ari giye bavuga ngo abadefenseri tubakize kwabo abataka abamediateri gutyo Mutsinzi Ange ni umukinnyi ubumeze gute muri ekipe abenshi bamushinza ko abatuje cyane namwe niko mubibona cyangwa ni umukinnyi usamara mu bantu bari kumwe nyine wowe ni umukinnyi ufata gute aratuje koko nibyo aratuje no yaba turi kumwe muri lokale cyangwa hanze y'ikibuga byose ubona ari kimwe ubona tuje nyine n'agakunda kuvuga ubona yitoreje niko yimereye mbega twe tumufata kuriya mbarenga tugenda tugana ku musozo umukinnyi ubona muri ekipe ya APR wamubona ukigera ku kibuga nko ku myitozo cyangwa ukigera muri bisi ugaseka wowe direct ukimukubita amaso ugaseka ninde n'abakinnyi babiri harimo Alex Nkomeze n'uwo bita Mugunga kubera iki Mugunga we hari ibintu byinshi bakunda gukora bagasetsa cyane we na Alex hari tunakora nyine ukabona we nta nubwo byitaye ariko mwebwe bikumva birabasekeje cyane nakantu Mugunga ajya akora kakagushimisha buri munsi y'umubonye bituma usekanaga Mugunga sinzi ukuntu nabikubwira abakora utuntu twinshi cyane akunda mbega akunda guserereza Alex mbega ibintu bisekeje cyane mbega aradusetsa muri make ya mbere yuko dusoza Omborenga Fitina afite amasezerano y'umwaka muri ekipe ya APR nibyo ese Omborenga Fitina na Tupi Samazembe mu gihugu cya Congo Omborenga Fitina izindi diru zo hanze ndagira ngo ukureho urujijo unadusobanurire neza amasezerano ndafite y'umwaka nsigaje umwaka muri APR ariko ibyo bintu nyine abantu bose agenda bavuga ngo tukwise amazembe ibyo bintu bimaze igihe kinini ariko ubu ngubu kugeza iyi saha njyewe mazembe nta kintu na kimwe mbizi turavugana kereka nimba bavugana na ekipe ya APR ariko njyewe nta kintu na kimwe turavugana nabo andi ma ekipe nayo urikumva umuntu abakora iki aba ari gushakisha
byari kuba tuvuye muri cyane niho umuntu ari kureba ukuntu ashobora kuba yagenda ariko hasazamo iki cyorezo ibintu byose babihagaze ngubu navuga ko nta yindi gahunda ndagira ntegereje ko ibintu bizarangira nkareba nimba gahunda zigihari zo hanze cyangwa zararangiye ese kuri wowe Rayon Sports iramutse gushatse wayikinira Rayon Sports ni ikipe nziza ushobora kwikinira ariko nta kereka nyine APR yarandekuye kuko ntago nava muri APR ngo njye muri Rayon Sports tutabeshyanye ufite ubusiyo ebyiri APR iri buguhe miliyoni 15 na Rayon Sports iri buguhe 15 umushahara wenda Rayon Sports ikaguha 800 na APR ikaguha 700 bitewe na situasiyo y'amakipe yose abamo wakinira bitewe na situasiyo y'amakipe yose abamo wakinira APR kuko nyine urabizi rimwe na rimwe ajyaza mu tubazo muri Rayon Sports duke na duke rekumva muri APR ariko icyo kibazo cyo ntago igikigira cyo kuvuga ngo mbega na muri APR nimba ari tariki mwavuganye iba ari iyo nta nubwo ashaka kurengaho n'amasaha ni iyo ngiyo urikumva rero babitandukanye cyane mu bijyanye n'ubuzima ibyiyumviro byawe ukimara kubona ko ekipe ya APR bayihaye igikombe cya shampiyona mu ijoro ryakeye n'ibintu wakiriye gute n'ibintu wafashe gute nabyishimiye ariko si cyane kuko numvaga twebwe nk'abakinnyi muri rusange ndizera ko na coach ariko yabyumvaga twumvaga tuzakomeza shampiyona tukaba twasoza shampiyona dutsinze amakipe yose kuko gusoza shampiyona utsinze amakipe yose ni ibintu bidapfa kubaho mu buzima ni n'ibintu by'imbonekarimwe ntabwo bavuga ngo ubu ngubu turabikoze navuga ngo n'umwaka ushize tuzabikora ntawe ubizi ariko mu gihe twavuga ngo twarafatishije twagombaga kuyafatisha amakipe yose tukayatsinda kuko ayo twatsinze n'undi muri retu niyo twari kuzahura nayo nizera ko twari kuzatsinda cyangwa tukanganya ariko numvaga twazananyiza shampiyona tudatsinzwe ariko kuba igikombe twari twaye twabyishimiye cyane ariko byari kunshimisha kurushaho byo nka shampiyona twari kuba twarayikomeje tugatsinda amakipe yose igikombe tukagitwara nta kipe n'imwe dutsinze umurenga fitina nava muri kariyeri y'umupira w'amaguru yumva azakora iki nyumva muri kariyeri y'umupira w'amaguru numva nzaba umutoza ntabwo ari ukuvuga nzamvuye umupira burundu numva nzaba umutoza umurenga ufite umukunzi ufana ekipe ya Rayon Sports iyo mwatsinze ekipe ya Rayon Sports cyangwa yabatsinze amagambo akubwira n'aya ntabwo ari ibintu byinshi ajya ambwira ariko nyine akenshi dukunda kubiganiraho turi mu rugo turi kumwe na ba buba n'abandi bakuru banjye tuba tubana mu rugo nyine turi kumwe nibwo ibyo bintu by'impaka nyine bita biza by'imipira ibiki ariko nyine urabyumva nyine iyo batsinze Rayon Sports yatsinze aransereza ariko ariko niyo twabatsinze nayo nta jambo aba afite ariko ni ukuvuga ngo njya gukina match mvuga ngo Rayon Sports ntidutsinde kugira ngo atabona ikintu ari bunserereza ubutumwa bw'waha abafana ba APR uba bwira n'abashimira nyine cyangwa uburyo mwabanye muri zino match zose kuri 20 zingana n'ubwo shampiyona itarangiye mukaba mwatwara igikombe na ubuhe tunasoza ubutumwa naba ni ukomeza kuza kuri stade ari benshi akomeza kuza ari benshi akomeza kudushyigikira iki gikombe dutwaye barakoze kuko nabo nabyo tubabona bari kudufana baje ari benshi bitwongerera imbaraga tugiye mu ntara harabigomwa bakaza bagatega bakaza intara zose z'igihugu icyo nababwira ko n'iki gikombe dutwaye nabo harimo imbaraga zabo baba baratakaje ko abarafannye baratakaje amatike yabo bajya mu ntara kureba match bishyura mu match icyo nababwira cyo champion igiye izatangira mu kwa cyenda nabwira ko hazaza n'abandi nabo bandi baba bari mu rugo nabo bakiyongera bakaza ari benshi kudushyigikira tukareba ko no muri Champions League twagera mu matsinda kandi birashoboka cyane okay turabashimiye mu mwese mwabanye natwe rero kugira ngo ibi bintu bigenda neza urumva ko atuganirije byinshi bigiye bitandukanye hari byinshi nakeka ko mukuyemo nk'isomo hari byinshi nakeka ko
mwigiyeho kuko nk'ibintu byo kwihangana ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye urumva ko agiye atumara amatsiko agiye atandukanye rero ndabashimira nkomeza kubabwira ngo makurikiza amabwiriza y'Iminisante kugira ngo tubashe kuba twakwirinda iyi COVID-19 nk'icyorezo kibasiye isi bagira ngo naho ubutaha icyo wifuza ko twagukorera wowe wifuza ko twakuganiriza nawe uremeye kugira ngo umutubwire mu rwego rwo kugira ngo tubashe kuba twagendana tubagezeho ibyo mwifuza mu rwego rwo kugira ngo tutazabangamirana kandi ari mwe mutuma tuba hano kugira ngo tubashe kuba twagendana umunsi ko